Abitabiriye aya mahugurwa arimo kubera mu kigo cy'igihugu cy'amahoro Rwanda Peace Academy yatangiye kuri uyu wa mbere bavuga ko kuba bahurijwe hamwe nk'abasirikare abapolisi n'abasivile baturutse mu bihugu bitandukanye bizabafasha kwigira hamwe uko bazajya bakorana mu gihe bari mu butumwa bw'amahoro kuba turimo kwigira hamwe icyo budufasha cyane nuko mu butumwa bwo kubungabunga amahoro abantu bahurirayo ari ingeri zitandukanye ku buryo rero kuba turimo kwigira hamwe bizadufasha uburyo bw'imikoranire gukorana neza utavuga ngo ndi kumwe n'umunyarwanda ndajya ku ruhande rwe. If you do not understand how other components work, then iyo udasobanukiwe uko ibintu bikorwa noneho ugashingwa inshingano nyinshi ntushobora kubihuza. Bityo rero aya mahugurwa agamije kutwigisha iteganyamigambi mu butumwa bw'amahoro, azadufasha gusobanukirwa ko buri kimwe gikorwa n'uko gitegurwa bigahuzwa. And therefore in your planning you give room to what another component require. Umuntu wakoze muri mission ya UN abonye ko hari igihe inzego zo eshatu zidakorana hamwe ashobora kuba hari urwego rumwe na gukora byinshi n'urundi rukora byinshi. Kuba rero inzego eshatu zihurijwe hamwe bituma akazi kabo bashobora kuba keza bagakora planning nziza yatuma akazi ko muri iyo mission kagenda neza. Colonel Jules Rutarimara umuyobozi w'ikigo cy'igihugu cy'amahoro avuga ko mwihari kuri muri aya mahugurwa ari uko barimo guhugura benshi ari abanyarwanda nabo bahuguwe inshuro nyinshi bitandukanye n'igihe cyashize ubwo benshi baturukaga hanze y'u Rwanda. Icyo kugabanya international facilitators ni biri mu rwego rwo kubaka capacity, ni ukuvuga nibyo koko abarimu bo twatangiranye cyane n'abarimu b'abazungu ariko uko bigishije n'abanyarwanda dusaba kandi twumva ari byiza yuko n'abanyarwanda bajyamo abagaragaje ubushobozi ko nabo baba barimo. Impamvu twigisha ibi bintu harimo ibintu bibiri, kuba byakoreshwa mu butumwa ariko no kugira ngo twubake capacity yacu ishobora kwigishiriza abasirikare abasivili n'abapolisi b'abanyarwanda tubyikoreye tutagombye no gushaka inkunga yo hanze. Afungura aya mahugurwa ku mugaragaro Major General Charles Rudakubana, umugabo wungirije w'umutwe w'ingabo za Afurika zihora ziteguye gutabara aho rukomeye, yabwiye abitabiriye aya mahugurwa ko bakwiye kwiga bishyizeho umwete kuko iyo bagiye mu butumwa bwo kubungabunga amahoro ntateganyamigambi bize bibagora gukorera hamwe. Iyi kose ikaba rero ari yo kwiga iteganyamigambi rikoreshwa mbere y'uko ubwo butumwa butangira ndetse no kugira ngo bavayeba bagende biga bamenya uko bazakorana hagati yabo muri iryo teganyamigambi cyane cyane n'ibyo ngibyo tugambiriye. Aya mahugurwa azibanda ku iteganyamigambi mu butumwa bw'amahoro yitabiriwe n'ibihugu birindwi birimo u Rwanda, Komoro, Ethiopia, Seychelles, Sudan, Uganda na Kenya. Biteganyijwe ko azamara iminsi 12 akaba yaratewe inkunga n'igihugu cy'Ubwongereza, Sweden na Denmark. Ari Muhirwa, Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Musanze.